Wallace, Educação Física. Njyewe nitwa Roza, ni njyewe nyine umwarimu wa siporo hano muri iki kigo. Prazer. Ati ni byiza. Por que você Tira não ela. vai para Amuhereza nyine forms za siporo, aramubwira ati nese ko utari kujya muri vestiaire nyine aho abakobwa bambarira, ngo ujye nawe guhindura nyine ukuremo imyenda isanzwe wambare imyenda ya o siporo? vestiário das meninas e se troca? Tenho que usar isso na sua None se iyi aula? niyo myenda ngomba kujya Sim. nambara mu isomo Política ryawe? do Ati distrito. isomo rya siporo Mas não se ugomba preocupe. kwambara, ariko ntugire Não é ikibazo, misto. ndabizi Você não vai biraza ter garotos kugenda te neza. olhando. Te vejo em breve. Ati ahubwo tuze guhurira nyine muri siporo mu isomo. Ubona ariko ko abantu bose kano gakobwa batarimo barakiyumvamo, bari kugaca amazi bitewe n'ukuntu gasa icyatsi. Temos que estar na ginástica com ela. Bwa bukobwa busigara hano, bihita bavuga ati mana yanjye, ntutambwira ko turaza kuba turi kumwe n'uyu mukobwa muri siporo. Perfeito. Atoka sawa. Qual é esse olhar? Ati none se iyo ndoro niyikira ko mbona ushobora kuba uri mapanzi, nta kintu uri gutekereza? Mal Umukobwa posso aramubwira ati, esperar "Oya." para o Ben ver as Ati igihe nta kintu nshobora gutegereza nyine ngo kariya gakobwa gakomeze kuvugana na Beni, tereka reka. cores dela. O que você está tramando? Ati none se urimo urapanga ibiki nyine, bitewe n'ukuntu nakubonye urimo urareba Você vai wirebesha? ver. Ati wowe tuzi, uraza kubibona. Ubundi tugaruke hano hantu nyine imikino ibera ya siporo, isomo rya siporo, baje bambaye forms nyine. É nojento. Umukobwa ahita avuga ati dore ka kagoryi. Tipo, imagine. Ela parece Wagira ngo ni akantu nyine kwa kundi umuntu avuga ati ni nk'ikintu cy'inzozi, wagira ntikabaho nyine, ni inzozi, ni ibintu ubona mu nzozi. Estranha. Parece Ni um icyo ogro. ntazi nyine, tuzi ko wagira ngo ni igikeri nyine. Barimo baragatuka, buri muntu wese agatuka, buri wese akita izina rye baganira. Vamos ver se o Ben Bwa bukobwa bwahise bugaruka, bwa bundi bubiri, buza aho yabitse imyenda muri mare ye, bufatamo ya myenda está yiwe. interessado na nova garota quando ele a Buri vir. kuvuga ngo bugiye Vera kuyihisha ancorando kugira os ngo buze corredores. kureba niba Você atana quer imyenda dizer ya os siporo tentáculos? cyane kariya akabara k'imyenda y'icyatsi, kuko urabizi uno mukobwa atahana nyine masike. Eu não Ubwoba bw'uko posso abantu fazer bamubona. Umukobwa yumvise bya bitutsi bamutuka, ahita avuga ati oya, ntabwo bino nabikora, reka nigende. Kaza k'agakobwa kandi k'inshuti ye kamubonye kare nikamubureyiminge nyine, karamubwira ati nise ugiye? Para o banheiro fingir que Umukobwa aramubwira ati ngiye nyine kuri wese kugira ngo mbeshye ko ndwaye. estou doente. Acho que não vou precisar Ati rero fingir. ntabwo. Apenas fique Agakobwa comigo. karamubwira ati nta mpamvu yo kugira ngo wowe ngo ujye kubeshya, waje tukagumana se hano nyine. Podemos odiar esses uniformes Zino forms nyine za siporo tugafatanya nyine kuzisebya, nka kwa kundi uvuga ati isomo nshobora kurisebya nyine, iyo utsinda ikintu nyine ukavuga ati njye ntabwo kari akantu kantsinda. Nawe nyine aramubwiye ati zino forms wagumye hano tugafatanya nyine kuzemeza, juntas. tugafatanya siporo. Para que mais servem os amigos? Ati kandi urabizi ko bino bintu bishobora no gutuma nyine wisangana n'izindi nshuti z'aha ngaha tugendana dukorana siporo, ukabona inshuti zindi. Nunca tive um amigo antes. Akobwa karamubwira ati ntabwo nigeze ngira inshuti n'imwe mu buzima bwanjye. Além da minha mãe, Ati atari mama fui wanjye. educada em casa. Ati njye buriya Acho que você amasomo yanjye yose bayanyigishirizaga mu rugo, abarimu bakaza kunyigishiriza mu rugo. Nta nshuti nigeze ngira mu buzima, ahubwo inshuti yanjye ya mbere ni wowe. Você é a minha Ni wowe nshuti primeira yanjye amiga. ya mbere ngize. Bem, o que Akobwa posso karambwira ati byiza, none se ubu nakubwira iki dizer? kindi nyine? Você tem Ati um nawe gosto rero ukuntu nyine excelente. usa, ati nawe n'umuntu E não ariko estou ntabwo ntukibone gutyo ngo uvuge ngo ntabwo uri umuntu utemerewe gukundwa, ati nawe wakundwa. falando só Rega de mim. usibye você nanjye gusa, conversando nta nubwo ari com njye Ben gusa. Ati, Rush. noneho ati n'ikindi nakubonye urimo uraganira na Ben, bisa nkaho nyine ka gasore bita Ben, ariko gasore mu kigo abakobwa bose basariye, ati nanakubonye none uganira na Ben. Ele é um Birumvikana nyine ko atari njyewe njyenyine ugukunda, ati kuko uriya muhungu gato nyine niwe e super muhungu wa legal. mbere ukunzwe muri Talvez iki ele kigo. te convide para o baile. Ahubwo se ntabwo yageze agutumira muri show, mu kirori nyine, ahantu dufite ikirori? Você acha? Ati Nunca nibyo uri fui a um gukeka? baile antes. Sha, njye ntabwo nigeze njya muri biriya birori, ati nta na rimwe ndabijyamo. Quero dizer, vamos lá. Ati ariko reka tuze kujyayo. Bwa bukobwa bihita buvuga hirya mwese ninde nyine watumira agakobwa gasa gutyo k'icyatsi? Yoda de Star Wars. Tangira kumuvuga ati kuko muri babiri, ati ariko n'ubundi muranaberanye, mwese muri ibigoryi. Eu sei, um leprechaun. Utangira nyine kumuserereza, buri wese avuga ibyo. Por que Kagakobwa você implica gahita kaza ati kubera iki ariko ubundi murimo com ela? muramwibasirara? É por causa da cor Ni ukubera se ko afite runo ruhu nyine, uruhu rusa da pele gutya? dela? Notícia de última Ati rero reka mbabwire nyine breaking news, amakuru agezweho mutari hora. munazi. Não importa Ati ntago ugendera ku Se você niba é umuntu branco, ari umuzungu marrom, cyangwa se preto, ubururu cyangwa se umuhondo cyangwa se iki, amarelo, verde, yaba ari igikara, yaba roxo ari ou de ubururu, yaba bolinhas. ameze Somos ate, twese turi todos abantu humanos e iguais. kandi Quem disse? twese turi kimwe. Umukobwa ahita avuga ati ninde se wavuze ibyo bintu? Martin Luther Ahita amubwira ati ni Martin Luther King, ni umuntu wabayeho muri za 80 nyine, warwaniraga ubwigenge bw'abirabura, niwe wavuze ayo magambo. King. Já ouviu falar dele? Ahita ambwira ati asabwa wigeze wumva bamuvugaho ra? Então você está nos chamando Ka gakobwa nyine kagaswa kamwe gatsindwa icyongereza gahita kavuga ngo none se ushatse kunyita nyine umuntu w'umuswa utagira ikintu yitaho cyangwa uba utazi ibintu by'amateka? de ignorantes? Não precisa. Ah, mukobwa ahita avuga ati É reka óbvio. reka, ati nta nubwo bisabwa ko njye nanaguserereza gutyo nkwita umuswa, ati kuko ni nabyo n'ubundi. Por que você está tão Bwa defensiva bukobwa bihita butangira ati se ubundi kuki urimo uradefanda uwo mukobwa umeze nk'agakere? em relação à Fiona? Tuzi ko wagira ngo Espere, deixe-me adivinhar. Agakobwa gahita kavuga ngo reka ahubwo nze nyine mfomboze impamvu uri muri urirefera cyane kuri aka kantu kameze gutya. Porque você é o burro? Ati, ati nuko mwese muri ibi iki kimwe nyine. Bahita bamusunika, basunitse wa wundi hagwa ka kandi nyine Ela k'icyatsi. realmente é a rainha Bahita bavuga ati mu by'ukuri turebe ukuntu gahise kaba, barimo baranamukamera, turebe ukuntu gahise kaba, ngo ni akamikazi nyine k'igishanga kubera do ari agakire. pântano. Koga agiye kumuhagurutsa ahandi nyine arabyanga, bisa nkaho nyine ababaye abonye ko abantu bose atari beza. Jade, Kandi gasigara kamuhamagara, yahise aza hano nyine aje kureba ya myenda yarayibura. No. Atangira ati No, oya oya. O que foi isso? Ahantu hose yaraharebye buri myenda, hahise haza umumama nyine ubona ko akoropa aho ngaho karikanga. Querida? Ati ni ibiki ndi kubona ra mukundwa, ni ibiki ndi kubona? Oh, Ah, está tudo bem. ati, okay. Posso te Ati nshobora kugufasha ariko niba hari ikibazo ufite ushaka ko ngufasha. ajudar com algo? Alguém pegou Agakobwa minhas karambwira ati hari umuntu wanjyanye imyenda yanjye. roupas. Você viu Kandi jeans e um moletom? sinzamere ikize. Nese Não, ntabwo waba querida. wayibonye? Mas há uma Arambwira ati, caixa "Oya, de ntayo nabonye." achados e perdidos Ariko hari que ikintu você pode kimeze nka puberi nyine bataye ahantu ushobora Olhar. kugenda ukareba. Do outro lado Ati ni da hariya escola. hirya y'ishuri, hirya Droga. y'ikigo ahubwo. Umukobwa ati "Wapi, ni ukuri." Kagerayo nyine niho kari kwerekera, kumbe kari ahantu mu gisare, ahantu kacaga kumvise abantu nyine ibirenge by'abantu, wumva abahungu bari kuza baganira ngo ariko uriya mwarimu kuki atubangamira ubundi? Rero rino shuri ryarancanze, ati noneho reba batwohereje nyine guhinga, ati mu yindi minsi yose tuzaba twirirwa duhinga, ariko reka dupfe kubikora nyine bitotomba, urabizi babataye mu bihano. Ahubwo kaje muri cya gikarito karebamo neza ariko ntikabona iyabo, bakiri aho bahita bumva babandi b'abahungu bavuga ati ni Beni nawe araje. Kajya Dá um kwihisha mu tempo, kindi cara. cyumba. Bacaho kubw'Imana, kumbe kakiri aho gahita kumva nyine umuntu uri kuvuza, se tukita iki? Tukita umwirongi basi kugira ngo mubyumve. Kaza kamwegera nyine ngo kumve ukuntu avuza, bisa nkaho kano gakobwa ahubwo gakunda ibintu by'imyirongi imeze gutya. Umukobwa ari kuvuza umwirongi ahumirije, nta nubwo yakabonye. Oh, meu Deus. Você me assustou. Tuzi ko unkanze, ati mbabarire. Agakobwa gahita kambwira ati uyu munsi byahoze biba cyane, uzi abantu nakanze, ntabwo uri uwa mbere. Isso está acontecendo muito hoje. Sou Ati, Jade. ariko nitwa Jade. Meu nome é Cindy. Agakobwa gahita kambwira ati nanjye nitwa Cindy. Desculpe, você Ati, provavelmente "Okay, está ngaho sore nyine nyihangane, ati tunavugisha ukuri nyine tureke kubeshyanya, ati wikanze kubera ibara ry'uruhu rwanjye. Ati, surtando "Siko com a minha bimeze?" pele. O que eu entendo. Eu só Ati, vou. "Okay," ati nabyumvise nyine njye ndabyumva, ati ariko ntari ngakira ibyawe reka nigendere. Não, eu. Umukobwa ahita amubwira ati oya. Achei que você Ati njye ahubwo rero nagize ngo uri muri ba bantu nyine bakunda kunserereza, sinzi kano gakobwa nako ikintu bagasererezamo. estaria surtando com Ati niyo mpamvu nikanze nyine. Aquela coisa no meu rosto. Não, não. Eu prometo que não Njyewe estou. nukuri mu by'ukuri Mas estou ndagusezeranye sindi mu bantu bajya banakubureminga ko sinanakuzi. Meio obcecada com Ahubwo seu njyewe nkunda clarinete. kuvugisha Eu sei o kuvuza quão nyine difícil icyo kintu é aquela cy'umwirongi. peça. E você?